Mutagatifu Domenico Savio. Domenico Savio akomoka mu gihugu cy'Ubutaliyani. Yavutse ku itariki ya 2 z'ukwa kane 1842. Ababyeyi be bari abakene ariko ari abakristo. Se yitwaga Karoli, nyina akitwa Brigitte. Mu mibereho ye, ingabire zo kwitagatifuza yazihawe akiri muto. Ageze mu kigero cy'imyaka 3, umunsi umwe amaze kuryama nijoro, yumvise ababyeyi be batangiye kuvuga ishapure, arabyuka arabasanga ngo nawe bamwigishe gusenga. Domenico Savio afite imyaka 4, yarahaze amasengesho. Rimwe wabo haje umushyitsi bamuzimaniye, arya adasenze. Domenico abibonye arigendera, ntiyaza ku meza. Bamubajije impamvu, ati nababajwe n'umuntu urya nk'inyamaswa. Hari n'ubundi ababyeyi be bamushatse bugorobye bagira ngo yazimiye, nuko icyo gihe bamusanga hagati y'amatungo apfukamye imbere y'agashusho ka Bikira Mariya. Ni no muri bene ubwo buryo Padiri mukuru yamwemereye guhabwa Ukaristiya ye ya mbere, atari yuzuza imyaka ya ngombwa yari igenewe muri icyo gihe. Domenico afite imyaka 7, yemeraga rwose ko Ukaristiya atari umugati usanzwe, ahubwo ko ari umugati nyabuzima, Yezu Kristo ubwe. Yifuje guhabwa Yezu afite imyaka 7, abisabye ntibahise babimwemerera kuko atari yageza igihe. Hemerwaga abujuje imyaka 12. Bamuhakaniye ntibyaciriye aho, hashiraga iminsi akongera akabisaba. Noneho inama y'abasaseridoti yarateranye, Padiri mukuru avuga ikibazo cya Domenico Savio. Bamaze kubirebera hamwe, bamwemerera guhabwa Ukaristiya kuko basanze ari intangarugero mu bakristo no mu bwitonzi. Mbere y'uko ahabwa Ukaristiya, abanza gusaba imbabazi nyina niba hari ubwo yigeze ababaza ababyeyi be. Domenico iyo yajyaga mu misa yarazindukaga agasanga kiliziya igikinze, agapfukama inyuma yayo kugeza bafunguye. No ku munsi wo guhazwa bwa mbere niko byagenze. Uwo munsi ntiyigeze awibagirwa bibaho mu buzima bwe. Kuri uwo munsi kandi yafashe ibyemezo, abyandika ku gapapuro, agashyira mu gitabo cye cy'amasengesho ngo ajye abisoma kenshi. Ibyo byemezo ni ibi: icya mbere, nzahabwa kenshi isakaramentu rya penetensiya n'Ukaristiya. Icya kabiri, nzatagatifuza iminsi mikuru ya kiliziya uko bwije. Icya gatatu, inshuti zanjye zizaba Yezu na Bikira Mariya. Icya kane, nzahitamo gupfa aho gukora icyaha. Izo ngingo zimubera nk'amategeko yagenderagaho ubuzima bwe bwose. Kugeza mu myaka 10, Domenico yigaga kuri paruwasi hafi iwabo, ariko umupadiri wamwigishaga abonye ari umuhanga, agira inama ababyeyi be ngo bamujyane mu rindi shuri yunguke ubumenyi. Ajya kwiga i Torino mu birometero 12. Ababyeyi be nta bushobozi bari bafite bwo kumushakira icumbi hafi y'ishuri. Yihanganiraga urugendo, imbeho, izuba n'ibindi byago yashoboraga kubuhurira nabyo mu nzira. Umunsi umwe ajyana n'umugenzi, aramubaza ati ese wa mwana we ntabwo wowe ufite bwo kugenda wenyine? Aramusubiza ati nta na rimwe mba njyenyine, igihe cyose mba ndi kumwe na marayika murinzi wanjye. Wa mugenzi ati ese kwiga ubwo wabiretse? Ubwo ntunanirwa? Domenico ati ntawe unanirwa, azi ko umukoresha we azamuhemba neza. Ababyeyi be bigeze kumugurira udukweto,
hanyuma akatwambara avuye mu rugo, ariko yagera hirya akadukuramo ngo tudasaza, akongera kutwambara ageze ku ishuri. Rimwe yabonye bagenzi be barwana, afata umusaraba awubashyira hagati, bagira ubwoba barabireka. Arababwira ati nimujye gushaka penetensiya. Dominiko nyuma y'amezi 4 yaje kunanizwa n'urugendo, arahagarara. Iby'amahirwe ababyeyi be bimukira i Mondoniyo hafi ya paruwasi no hafi y'ishuri. Dominiko ashobora gukomeza kwiga nta ngorane. Mu itumba ry'umwaka w'1853 mu gihe cy'ubukonje, abana biganaga bakubaganira umwarimu wabigishaga bica icyuma cyashyushyaga ishuri. Mwarimu abibonye ararakara, abaza wabikoze, havamo umwe ati ni Dominiko. Umwarimu biramutangaza cyane, ahanga amaso Dominiko ati n'uburyo witondaga. Aramutonganya kandi aramuhana. Bukeye mwarimu aba yamaze kumenya babagizi ba nabi, aterwa isoni nuko yahaniye ubusa Dominiko. Amubaza impamvu ntacyo yavuze. Dominiko asubizanya umutima wuzuye urukundo n'impuhwe, atabagize nabi nari mbazi, ariko bari barahanwe kenshi. Iyo mbavuga byari kubaviramo kwirukanwa burundu. Jyewe nizeraga ko ndibubabarirwe, kandi natekerezaga ububabare bw'umwami wacu Yesu Kristo. Bamuregaga bamubeshyera akicecekera. Ibyo byabereye abarezi ikimenyetso cy'ubutagatifu bwa Dominiko. Ageze i Mondoniyo yakomeje kuba umunyabwenge, aba n'umunyeshuri w'igitangaza n'ubwitonzi. Aho mu ishuri hari ibyo yihanganiraga, bikabera abarezi be ikimenyetso cy'ubwitagatifuze, kandi nyamara akiri muto. Dominiko arangije amashuri mato, yagize igitekerezo cyo kuziyegurira Imana. Nibwo agishije inama padiri mukuru, amwohereza kwa Padiri Yohani Bosco wari waritangiye urubyiruko rwo mu mujyi w'i Torino. Yari amaze gushinga ishuri ry'imyuga kandi yakiraga n'abashaka kuzaba abapadiri. Dominiko ajya kumureba. Padiri Yohani Bosco amwakirana ibyishimo bya kibyeyi koko. Yatangiye ishuri tariki ya 29 z'ukwa 10 1854. Rimwe Padiri Yohani Bosco asaba abana bose bo muri iryo shuri ngo bamwandikire ku dupapuro, bamusaba icyo bashaka cyose abemerere ko abibaha. Benshi basaba ibidashoboka, abandi ibidafite agaciro. Nawe Dominiko yandika agira ati ndashaka ko umfasha gukiza roho yanjye ngo mbe umutagatifu. Padiri Yohani Bosco abwira Dominiko ati mu nzira y'ubutagatifu, icya mbere ni uguhorana ibyishimo, icya kabiri ni ugukora icyo ushinzwe no gusenga, icya gatatu ni ukugirira neza bagenzi bawe naho byaba bigusaba kwigomwa. Ibyo byose ntubikorere kwiyerekana, ahubwo ukabikorana urukundo rw'Imana. Ngiyo inzira y'ubutagatifu. Imyifatire ye no kwitagatifuza kwe byabereye Padiri Yohani Bosco urujijo. Ibi bituma akeka ko Dominiko ari umuntu uvugana n'Imana. Hagati aho ariko ari mu ishuri yafashwe n'indwara, araremba, ayimarana iminsi 8. Ibi bituma agomba gutaha kugira ngo ababyeyi be bamurwaze. Muganga yamugiriye inama yo kuruhuka. Mu gihe muganga agiye kumutera agashinge, aramubwira ati humiriza ngutere. Dominiko atoya simpumiriza kuko Yezu we bamuteye ibisumari byinshi.
gihe cyose yari arwaye yifatanyije na Yezu mu bubabare bwe ku musaraba. Bigeze aho aravuga ati ahasigaye ni ha muganga wo mu ijuru, ndashaka guhabwa penetensiya n'ukarisitiya. Indwara imaze kumurembya cyane yasabye guhabwa amasakaramentu, ayahabwa umutima wiyoroheje kandi utuje, kuko yari azi ko ari ubwa nyuma ahabwa ukarisitiya. Amaze kuvuga isengesho ryo gushimira avugana ituze ati noneho ndishimye, nibyo koko ngomba gukora urugendo rurerure rugana ubugingo bw'iteka, ariko Yezu turi kumwe nta bwoba mfite. Muzabwire bose kandi mubivuge hose, muzabwire bose kandi mubivuge hose, nibyo koko ufite Yezu ho inshuti n'umuvandimwe nta kimutera ubwoba kabone no gupfa. Umunsi we wa nyuma ku itariki ya 9 z'ukwa gatatu 1857, Dominiko abyisabiye ahabwa isakaramentu ryo gusigwa kw'abarwayi. Hanyuma yerekeza amaso ku musaraba, asubira muri ya magambo yakundaga kuvuga ati Nyagasani, nishyize mu maboko yawe, akira imbaraga zanjye, umubiri wanjye na roho yanjye. Ndakwihaye wese Mana yanjye, unkoresha icyo ushaka. Nuko yisangira uwo yakunze kuruta byose. Nyuma yaho yabonekeye Padiri Yohani Bosco, amuhishurira imigenzo myiza agomba kuzatoza abanyeshuri be: urukundo, ubuziranenge, ukoroshya no kumvira. Mu mwaka w'1962 nibwo yashyizwe mu rwego rw'abatagatifu, aba urugero rw'urubyiruko. Kiliziya imwibuka ku itariki ya 9 Werurwe buri mwaka. Dominico Savio yagizwe umurinzi w'abana b'abahereza. Dominico Savio, udusabire.